Ni ukuvuga nawufataga nk'inshuti nkumva ko wenda bitagera kuri iyo step, kuko hari igihe uba inshuti n'umuntu ukaguma muri ibyo akazashiduka amazi yararenze inkombo. Nyirayo ngo mpita mbona ko koko yafashe umwanya we kandi ko yankunze by'ukuri. Igice gikomeye cyane mu byandashi bitari umutima bitari n'imico. Ubundi afite amatoroshi tukuna bambaye kamera, afite kamera. Nibyo dushaka kumva. Reka mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mudukurikira, mwese mukurikira ibiganiro byacu byo kuri Rose TV Show. Nongeye kubaha ikaze no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Nk'uko mubibona uyu munsi imbere yanyu hari couple nziza cyane. Ndahera he. Mbaha ikaze kuri Rose TV Show. Murakoze cyane. Mwatangira rero mwibwira abantu badukurikiye, birashoboka ko hari abantu babonye bwa mbere, birashoboka ko hari ababonye inshuro irenze imwe, ariko biranashoboka ko hari ababonye ku nshuro ya mbere. Ni byiza ko mwabibwira kugira ngo bamenye abantu turi kumwe abari bo. Murakoze cyane Rose TV kuba mutwakire kuri bino biganiro byanyu. Njye turi kumwe kuri bino biganiro banyita Rugamba Moise. Nkaba ndi umupapa, nkaba mfite abana batatu n'umudamu umwe w'isezerano. Nk'uko mubibona niyo turi kumwe, akaba bamwita Mahoro Annelise. Ndumva ari ibyenge by'umuntu yabasha kuvuga mu ncamake. Ufite n'umugore mwiza. Murakoze cyane. Annelise ni mwiza cyane. Ibaze genda ubwo kubibona ndi umugore mugenzi we. Ariko ntabwo turi babandi. Muri couple nziza cyane, narababonye ahantu ndabanye ngomba kubasaba ku buryo nanjye tuzaganira. Cyane yuko n'ibintu mukora byari byanshimishije. Byari byanshimishije cyane, mwumva ndimo mpamagara Moise narabimubwiye, mubwira yuko ibintu mukora bifitanye isano cyane n'ibiganiro byo kuri Rose TV Show. Mufite iki kigo, reka tuba ari nacyo duheraho. Ikigo cyanyu mwatangiye, sinzi iyo ndimo mwatubwira nko muri makeya ibyo gikora, uko cyaje, inkomoko yacyo. Urakoze cyane Rose. Twishimiye natwe kuba namwe mu biganiro. Dufite ikigo cyitwa Trust Counseling Center. Dufasha abantu bafite ibibazo bya mental health, tukabaganiriza, tukabafasha mu buryo bwose bushoboka. Yego. Mwabitangiye gute muye? Kino kigo nk'uko Annelise abikubwiye, navuga niwe bose wanjye. Mbo igitekerezo niwe wakizanye, ariko kizana biturutse mu kazi ahura nako ka buri munsi. Nuko asa nk'aho atabitangiye abivuga neza, nuko ari n'umutegarugori muri diaspora Finland. Mu by'ukuri nko muri icyo kintu cyo kuba kure abari n'abategarugori muri diaspora Finland, ni ahantu abasha guhura n'abantu batandukanye, hari abafite ibibazo n'abadafite ibibazo. So muri uko guhura rero, hari ikintu agiye akunda guhura nacyo gisa nk'aho abantu bahura n'ibintu bimeze nk'ubwigunge, ugasanga agize za depression nyinshi cyane. Kugenda baganiza umunsi ku wundi, ugasanga rimwe na rimwe hari ibyo anganiza nk'umugabo we, cyane cyane ko njye nkora kwa muganga. Tukabiganiraho, haza kuvaho umunsi umwe akurikira ikiganiro cyaciye ku Isimbi TV, kigera ndi mu kazi njyewe ubwanjye. Ndamuhamagara amaze uko mu rugo biriwe bameze n'abana, arambwira ati ni sata ariko ntabwo ari cyane. Aza kumbwira ati reka ndi bukwereke. Ntashinzwe yahitaga anyereka ka video k'umwana bita Josiane. Arambwira ati uyu mwana namukurikira nsanga avuga ibibazo bye afite, ibintu byo mu muryango muri famiye. Ati numva binkoze ku mutima. Ati kubwiye mpamvu rero, ati sinzi nimba mfashe tukazamuvugisha.
tukamuhumuriza cyangwa se tukatwamuhereza ufashe dushoboye ndamwe ati nta kibazo vrema so ngo ukuntu rero twaje gusa nkaho tuvugisha umwana turamuganiriza wakatubwira ko ntabwo yumva yuko ari umuntu ufite agaciro muri sosiyete so turamubwira ati mu by'ukuri ufite agaciro kabone nubwo abantu bose atari ko babibona ariko imbere y'Imana ufite agaciro n'imbere y'abantu ufite agaciro ikindi cya kabiri nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika bitubwira ugomba kwiyumvamo ko ufite agaciro kandi ukigira icyizere cy'ejo hazaza ni umuryo nk'ubwo ngubwo rero twaje kuganiza umwana bituma nona tubwira byinshi cyane byatumye duhuza n'ibyo anereza ahora nabyo mu kazi gasanzwe natwe rero mu miryango dusanga icyo kintu gihari so nibwo twavuze ati rero mu bushobozi bwacu bukeya dufite reka tugerageze tugire icyo dukora turi kujya dutegereza ngo ikibaye cyose duteze amaso kuri leta kuko leta ni twebwe kandi leta icyo ukoze cyose leta iragufasha so mu buryo nk'ubu twavuze ati rero reka duhere ku bushobozi dufite tubuheraho turavuga ati reka dushake abantu basa nk'aho babyigiye tuvugane nabo turabashaka turababona tubona abantu bizi Butare bizi ibintu bya clinical psychology baratwemerera tubahereza akazi ikigo turacyandikisha muri RDB so ikigo rero magingo aya ngaya niko kukibona ko nguko donc ni igitekerezo cya Annelise yawe wagize igitekerezo cyiza nabivuze guhere ahubwo ikintu ndi kwibaza ubwo mumaze igihe kingana gute mukora ntabwo igihe kirekire twatangiye si je pense que muri octobre je ne ubwo washize n'ubundi se ntabwo kiramara iminsi nuvuga abantu ntabwo baratangira kuhamenya rero bajya baza gahoro gahoro ntabwo barimo baraza buhoro buhoro yego ndibaza yuko ni n'ikintu nashishikarizamo abantu benshi kwitabira kuza muri iki kigo kubera yuko uko byagenda kose turabakeneye turabakeneye dukeneye ahantu ho kujya umuntu akavuga ibibazo by'akabo nyine akagira umuntu aganirira nkanjye mu bantu nkunda kwakira benshi baba bambwira ngo turarushye turarushye ariko n'abamamagara badashaka kujya kuri kamera ariko akambwira ngo ndarushye ugahita wumva umuntu ukubwira ngo ndananiwe ndarushye nyine niho hahandi ashobora kuvamo na bya bindi twose tuvuga ko ari ibyo kwiyahura urumva rero ko mwagize igitekerezo cyiza cyane mwarakoze urakoze nawe nibaza yuko ubwo abantu babakenera turi buze kuza gushyiraho nimero zanyu ku buryo bashobora kubahamagara wenda bakaba mukamwabayobora n'ahantu mukorera reka ibya Trust Counseling Center tube tubishyize ku ruhande ho gatoya reka tujye noneho no kuri story yanyu Annelise na Moise bahuye ryari cyibukiranye aho twabyinitse mu gakayi so sinzi harya ninde washoboye kutorindira twarahuye twese ntawabanje undi gusashize igihe ni ukuvuga ngo duhora ashize igihe kinini cyane ariko njye icyo mpereza agaciro burya abantu barahura bagahura kuba umugambi w'Uwiteka so ariko mushobora kuba muri inshuti nkunda kubivuga cyane ari papa cyangwa mama bose ntabwo bahise bahura ngo umwe abwire undi ati uzavamo papa cyangwa uvemo mama batangiye ari inshuti zisanzwe muri bwa bushuti noneho barabwubaka barakomera igihe kiza kugera n'umwe abwira undi ati nifuza ko waba inshuti noneho idasanzwe mu buzima bwanjye icyo kintu rero umuntu mwarimusanganye ubushuti busanzwe kugira ngo cyange biba bigoye cyane keretse iyo mutabaye inshuti ngo abone ko uri inshuti y'akadasohoka muri we so natwe niko twatangiye turamenyana bisanzwe igihe kiza kugera ndamubwira ati asigaye aho bigeze ndumva naraguyemo
So ubwo akajya ambwira ati turi inshuti nyine bisanzwe nza kumusaba yuko none ibyo ufite busanzwe byavaho akambera inshuti yihariye nkamumenya noneho wese nawe akamenya wese. So uburyo iyo umuntu akwemera kumumenya wese hari ikindi kiba cyiyongereyeho kuko murahura ugasanga umwe ntazi undi byimbitse ariko umuntu agusaba iyo bati ndashaka kugira ngo umenye wese bivuze ngo agomba kumenya icyakubabaje icyagushimishije umuryango aho uturuka harimo ibintu byinshi cyane burya rero ni gake kugira ngo umuntu ashobora kuba yakwemera kuko umumenya wese ushobora kuba n'umuntu mukaba inshuti ariko atemera kumumenya wese cyangwa se mubana mucengana. Njye nagize amahirwe rero umudamu wanjye aranyemera mumenya wese maze kumenya wese rero narambwiye ati se ko wifuza kugira ngo umenye wese njye ntabwo nshobora kumenya wese ndamubwira ati ntacyo byaba bitwaye. So natwahere rero ndamumenya wese maze kumenya namubwiye ati ndagira ngo usabe ikintu gishobora kuba kigoye cyangwa se kitagoye ariko ni uburenganzira bwawe kugira ngo ukinsubize ariko icyo nagusaba singusaba kugira ngo ukinsubize uyu munsi. Nyuje kukigusaba nabifatiye umwanya uhagije mbitekerezaho nkabanje nawe rero usongere ufatire wafata imyaka wafata igihe ntazi ariko uzansubize nawe gitekerejeho. Aho ati naragukunze rero nifuza yuko ejo hazaza wambera mama w'abana banjye. Araseka cyane yarasetse. So muri kwa guseka biza kurangira nambwiye ati okay ati ntacyo nimba warabitekereje ibyo mbwiye njye ntabonaga ndakabitekerezaho gahunda yanjye yari yo kwiga ngifite byinshi byo gukora nzabitekerezaho ariko uburyo yasetsemo na nzabitekerezaho nanjye nari nabonye igisubizo. Wabonaga harimo akantu nabonyemo igisubizo ndavuga ati uko byagenda kose nubwo ari njye kugaraje ko naguyemo ariko nawe waguyemo to. Nuko nkuko byagiye kubw'amahirwe ya Nyagasani nzabitekereza yaje kuba yego. Mwabitekereje igihe kingana iki? Ntabwo byadufashe umwanya munini kuko twari tumaze igihe kinini tuziranye muzi maze kumenya neza ntabwo byangoye. Byahise byoroha. Umusore agiye umubwira ngo noneho bya bindi nabyemeye. Yarabyiboneye amweretse amarangamutima ahita amenya ko igisubizo cya nyacyo. None se kubera icyakubwiye ko agukunda kuki byagusekeje? Ni ukuvuga nawe ufataga nk'inshuti nkumva ko wenda bitagera kuri iyo sitepu kuko hari igihe uba inshuti n'umuntu ukaguma muri ibyo akazashiduka amazi yararenze inkumbo. Nyirayo ngo mpita mbona ko koko yafashe umwanya we kandi ko yankunze by'ukuri. Umwari mumaze igihe kingana iki muri inshuti zisanzwe? Ndumva arashize nk'imyaka igera muri ine cyangwa itatu n'igice hagati aho ngaho. Hanyuma mumaze kwinjira mu rukundo noneho ubwo mwari umaze igihe kingana gute mbere y'uko mukora ubukwe? Ndumva twaramaze indi myaka igera muri itatu n'itatu n'itatu. Yeah. Wow. Nubwo mbere yuko mubana mwamaze imyaka hafi irindwi. Itandatu. Muri inshuti ubundi mwinjiye mu rukundo. Urukundo ubushuti bwahindutse ukundi kundi. Wow. Mbere yuko ndibuze kugera wenda ku bibazo bijyanye n'ibyo. Mwabonye kugira ubwo bushuti mbere yuko mukundana mwabanje kuba inshuti zisanzwe na nyuma yuko mukundanye mugafata umwanya muremure wo gukundana mwabonye mu by'ukuri hari ikintu bimarira abantu bitegura kurushinga? Ngiye ikintu asa nk'aho mbona mu by'ukuri bajya bavuga ngo buri wese icyo usabye Imana ikiguha. Ahubwo rimwe na rimwe ni ukwiye tujya gusaba Nyagasani hari igihe dusaba tujyanye n'amarangamutima yacu icyo gihe ugasanga dukoze amakosa. Ati gute? Ntabwo mbwira abantu ngo urugo rwacu rushingiye ku bw'igihe twamenyaniranye. Oya, ushobora no guhura n'umuntu umunsi umwe ugasanga ni umuntu ugomba kuguma mu buzima bwawe igihe cyose, ugasanga nawe uri umuntu ugomba kuguma mu buzima bwiwe igihe cyose. Byose biterwa no kuvuga ngo gusaba Imana kandi no gushishoza. Ntuzambwire ngo
uzajya mu kabari sorry kuba mvugishije mu kabari wenda n'abakurikiye iki kiganiro ntibanyumve nabi nta ushobora kuvuga ngo urajya umuntu uza mu kabari umuntu uzakura mu kabari n'uzakura mu rusengero ngo byose bazabe bari kimwe kuko ushobora gusanga undi muntu ari mu kabari yanyweye agacupa kari kumuhumuraho ariko abandi bagiye mu rusengero ikigaragara tubona ko ari umwere ikigaragara amaso y'abantu ariko ushobora no gusanga agati wenda ari mu rusengero gusa inyuma ariko umutima atari mu rusengero ubwo rero nk'amaso y'abantu ngewe ntabwo nahitamo kujya gufata wa muntu mvanye mu kabari ahubwo nzajya gutega undi uri buve mu rusengero so ni mu buryo nk'ubwo ngubwo rero nkunda kuvuga yuko gufata igihe twakundanye cyangwa se igihe twabanyemo ko ari cyo nabwira undi umuntu aba ari cyo azategereza kuko murabizi cyane muri kino gihe ushobora kuba n'umukobwa cyangwa se n'umusore mukabana n'imyaka irenga icumi cyangwa itanu akuryarya afite bagaje hakaba hari umukobwa gusohokana hari umusore gusohokana ariko hakaba hari n'abandi uvuga ati uyu nguyu uko byagenda kose nzamushyira mu mago cyangwa zanshyira mu mago so icyo bisaba rero ni icyasabamo gushishoza wowe ubwawe hakabamo no gusenga no kubuza icyo ushaka mu ncamake rero navuga yuko nicyo kintu twebwe twagendeyeho wowe ubona hari ikintu bifasha ane kugira ngo kuko hari umuntu wenda uyu munsi ugiye kujya mu rukundo cyangwa se uri mu rukundo n'umuntu aka kanya akaba yibaza ni ngombwa ntindemo cyangwa mbyihutishe nyine wenda uri muri icyo cyiciro namwe mwarimo icyo gihe wamugira inama y'uko mu by'ukuri ari byiza kurutindamo mbere y'uko wakora ubukwe cyangwa se byose nyine nk'uko nanjye ku giti cyanjye ko mbyumva hari igihe ushobora kubona inshuti n'umuntu ukaba watereka dutinde muri urwo rukundo ndi kumwigaho ugasanga uko mwigaho ni uko hari n'undi uri inyuma nawe uri kumwigaho uko utinda ni uko ajya kuganiriza wa wundi ngo shuti ukaba atinze muri ibyo baranamutwaye hari n'igihe ariko nabwo wongeye kwihutisha ibintu ngo atazamuntwara aho ugasanga uciye inzira mbi ushakanye n'umuntu atari uko wenda umukunzi ahubwo ari kwa kwihuta ngo kuko akana kashatse nanjye kanjye gushaka ariko utabanje kwigaho neza ngo mese uyu muntu afite imico ki se tuzahuza mu rugo ugasanga nicyo kigenda cyica abantu benshi ni ukuvuga abari kumwe buri wese akwiye kwiga mugenzi we mbere yo kwita ku myaka bari bumarane cyangwa ikindi kintu yego inama iryoshye ivuye ku bantu banyuze mu gihe kirekire mbere y'uko babana ubwo abadukurikiye buri wese arimo aragenda akuramo imbye hanyuma se kangire ku munsi wari umupropoje wateye ivi mbyibuka neza kandi nta kuntu yaba atabyibuka neza yarateye nahise ngo arangire akabanga ariko ubu narariteye n'ikitari vi nari kugikora kuko nari mbonye icyo nifuza igihe cyose kandi nari mbonye umugisha utanga n'uwiteka ukumva mutomba naguyemo bagutera ibyumvaga ameze gute hano warabyegisipekitingaga oya numvise ari ibintu binejeje kubona umuntu ufata umwanya we akaba yumva yakora icyo washaka cyose cyagushimisha akagikora ku bwawe ni ibintu biba utabona icyo wabisimbuza nacyo hari abantu bari bahari ya hari hari inshuti zacu mwari mukiri mu rwanda twakora ubukwe hano mu rwanda mwabukoreye hano mu rwanda ngeze ngo mwabikoreye hanze hari kumwe mbona babiri oya katurina umunsi wo guterwa ivu ni mwiza hari abantu bajya bavuga ngo biriya bintu ngo ni bibi ngo ni ibiki ntabyo bazi mwabyumvise ko nane yishimye kandi kubera ko nyine umuntu wari ugusabye ko muzabana ari umuntu nyine wari uzi neza ko ukeneye mu buzima bwawe nawe ngo yari yaraguyemo ni iki kintu mutajya mwibagirwa ku munsi w'ubukwe bwanyu cya gice muvuga ngo iki gice kiri mu bwonko ntabwo nshobora kukibagirwa wenda kwibagirwa ibyo mwariye kwibagirwa ibyo mwagize gute ariko ukavuga iki gice ku munsi w'ubukwe bwanjye sinjya nibagirwa
Uravuga igihe cyo kuri dote cyangwa se igihe cya relations hose igice ntajya nibagirwa muri dote nijya mpereza agakado hanyuma noneho nkamuhobera publicly numvishe anguyemo neza ndavuga ati mbonye urukundo rwanjye mbonye Imana yari yanteganyije. Icyo ni cyo kintu nibuka muri dote. Ikindi cya kabiri nibuka igihe cyose nahoraga nawe arabizi hari agashusho dufite mu rugo k'umubyeyi Bikira Mariya burya nk'umubikira wabonye noneho akaduhereje kigera akampara njye arambwira ati akantu kaguhaye jya uzajya uhura n'ikintu cyose kikugoye cyangwa se wumva utishoboye ujye umubwira ati umubyeyi Bikira Mariya ngusabye ko kano kantu umpereza ugakora nishimye kandi ukamfashemo tugakorane. So icyo gihe nanjye namubwira ati ndagusabye uzampe umugore unkwiye kandi uzampe gukora ubukwe. Icyo kintu nakuze muri njyewe nkizi numva uko byanjye bikunde yari determination yanjye ugomba gukora ubukwe. Yego. So umunsi rero w'ubukwe ikintu kitazamvamo nijye padiri aduherezaga umugisha akatubwira ati nimuzamure ibiganza mwambikane impeta. Numvaga ari ikintu kidasanzwe. Nyuma yaho ngaho noneho bwetaga atwereka atubwira ati no muri mu mpeta zanyu harimo izina rya Annelise. Ati nuvuga ko Annelise uzajya umugendana igihe cyose aho uri. So icyo kintu rero yaba ari mu rugendo aho ngiye hose mu bihugu bitandukanye mba numva ko ndi kumwe n'umudamu wanjye. Icyo kintu rero kiranshimisha. Nyamara ushobora kuba hari undi kukubariza ahubwo tuzasubiramo tubaganiraho nyuma. Wowe ni ikihe gice utazibagirwa mu bukwe? Mu bukwe igice ntazibagirwa byonyine no gufata date y'ubukwe ukavuga iki gihe nzakoresha ubukwe. Ariko mu by'ukuri nubwo umuntu aba avuga ngo nzakoresha ubukwe hari igihe Satani abyivangamo. Igihe nabonaga dote yabanje numvise binejeje kubona ko kuko bya bintu nahoraga ndota za nzozi zibaye impamo numvise binejeje cyane. Nongeye kunezerwa nanjye kubona abantu batugaragiye inshuti abavandimwe ni ibintu bishimisha cyane. Namubwiye mvugiye ibintu muri egirize iyo ubonye ugeze imbere kwa twasezeranye mu Gatolike ugeze imbere ukabona padiri arababwiye muzamure ibiganza mwambitse impeta ari amagambo mugenda mubwirana aranezeza cyane. Byansigayemo numva ko ari urwibutso nzajya mpora ntekerezaho buri gihe. Wowe ari amagambo urayazirikana n'ubu ngubu ari amagambo padiri yatubwiye nanjye nasezeranye mu Gatolike ari amagambo kuriya bayatwandikiye uyazirikanaho nkayazirikanaho nkayatekereza nubwo hari igihe wenda umuntu atayasubiramo nk'uko batondetse ariko kwa kundi abakubwira uzamenye inshingano zawe ibintu byose kumva ko ariko ugomba kubikurikiza. Mubaze kugera mu rugo se ni ikihe kintu urumva buri wese yarabonye umuntu yifuzaga yarabonye umuntu yashakaga munyine mugeze kuri bya bindi mwari mukeneye twese tuba dukeneye nigera mu rugo birahari mwabonye kuko mwumvaga nyine mwexpectinga ko muzabonayo ibiki ibyo mwexpectingagaho nibyo mwasanzeyo cyangwa byarabatuburiye. Akenshi nyuma mariage cyangwa se nka kuriya twebwe iyo tugira abakobwa bya Brad Shower sira nama watugerageye kenshi bagutera ubwoba ukavuga ati oya ibintu ngiyemo ndabizi cyangwa subira iwacu nzanze mbitekereze rero bikaguhahamura. Ariko nyuma mariage tugiye mu rugo ibyo nespectingaga kuzabona ntabwo ari byo nabonye ko umuntu akubwira ibintu byinshi ati ntabwo uzabishobora cyangwa se uzaba bimeze gutya. Ariko ngiye nk'uko nabyishyiraga mumva ko bizagenda neza nta cyangoye narabyishimiye. Wagize wowe ubuzima buroroha? Ku bwakomeje neza nta mbogamizi nahuyemo nazo. Yego. Namwe ntazo mwahuye nazo wayi mbo njye navuga yuko ikintu cyanshimishije kurenza ibindi byose
urabona burya hari igihe ubana n'umuntu bikagera kamwe ati oke ndagiye ngiye kubona n'umushuti cyangwa se ngiye mu kazi naheje noneho umuntu muri abo muri kumwe umunsi ku wundi icyo kintu rero icyo kintu ni ikintu gisa nkaho kiba gishimishije cyane ukavuga ati nta uri bunshike nawe nta ndi bugucikire nuwajya kubona ukabona rumengere nko kurya wenyine ukabona ibiryo biraje murarira rimwe cyangwa se mwamugiye nko gusaba avuga ati no ibi wambaye ntabwo ari byiza cyangwa se gutya na gutya ni ibintu bishimishije cyane navuga ngo biri mu bintu bisa nkaho byanshimishije cyane ntabyo gutonze yego birimo byinshi cyane ibyantonze wenda nshobora nko kuvuga urabona kenshi cyane cyane hari nk'igihe uba umenyere kuvuga ngo abagabo ukitwaza cya portemone ukagenda inyuma habyimbye ukuntu so icyo kintu rero nacyo rimwe na rimwe yabaga azi yuko umwambaro ndi bwambare agafata portemone ibintu byose bikaba biri ku murongo icyo kintu rimwe na rimwe agenda nabyibagirwaga ukabyibagirwa icyo kintu rero nacyo navuga ko kiri mu kintu cyanshimishije cyane kuko ibintu byose biri ku murongo kandi agaragara nk'umuntu ushyira utuntu ku murongo cyane ugiye asanga bimwe na jugu nyiri n'imiterere iriya ishati yari aho kurya wenda agahita nitonda agahita abikuraho yitonze kuko nta mahano ugira uburyo bukosoreshamo arahitira akakijyana ahandi urimo kureba ku buryo nta kintu akubwiye niyo aratera akagenda akagisubiza ahandi urumva nanjye kuko mpita mbibona direkitema ko hari ikintu nakoze kitari kizima ejo nkavuga atani ntagisubiza hariya akongera akagisubiza nkunda umuntu umusora inshuro ebyiri nanjye ntagenda nanjye nkagisubiza ahandi cyangwa se iyo kitongeye gusubiraho cyagombye kuba kiri nsaba imbabazi byihuse cyane gusa imbabazi ntabwo bikugoye kuko uwo mba nzisaba mba niziyo ko ari buzimpereze niyo mpamvu mbwira ati ashire nakosheje ati sori kambwira ati ya sori ati atejo zongere ubona ikintu cyo gusaba imbabazi muri kubure mu by'ukuri gifite agaciro ki ikintu cyo gusaba imbabazi mva ikintu gikomeye kuko uko ubana n'umuntu kuko umuntu uba mubana umunsi ku wundi kuva kwa mbere kujya ku cyumweru kuva ubyutse kugera nijoro ni umuntu uba uri hafi cyane uba ugomba kubwira ibyo aribyo byose wagukosereje ukaba wakwihutira kumubwira ati hano wamushereje ko ugomba kugenda gutya niba mukoshereje nkajya kumusaba imbabazi amubwira ati hano wakoze nabi umbabarire kuko njye ikintu cya mbere cyubaka umubano hagati y'abantu babiri gusa imbabazi ni ikintu kinini ni ikintu cyiza gifite ikintu gisobanuye muri kubure abagabo benshi bakunda kwikanya mu kinyarwanda cyiza bivugamo kwiremereza bakanga gusaba imbabazi harimo ngo n'ababikora mu majeste akakuzanira bombo yashakaga kukubwira paruto cyangwa se ntanabikore nyine akaba buriya yabibonye yuko wenda simbizi banga gusaba imbabazi nk'umugabo ubona mu by'ukuri biterwa n'iki wenda mwe murabizi kuzisaba ariko abo bigora wenda bishoboka ko harimo uwo muganira cyangwa se hari n'abuzi bavuga mu by'ukuri ko biterwa n'iki akenshi cyane cyane abagabo hari igihe tugira kamere yo gutsimbara ku mafuti yacu ariko ujya kureba ugasanga amafuti ntabwo yubaka urugo kandi mu rugo nibuka njye nani tujya kubana n'ubu ntabwo tuzi itegeko ritugenga mu rugo sinzi niba ari rya ziwe magingo aya ngaya ntabwo bambwiye hari ikintu yavuze cyiza cyane wenda n'abakurikiye kino kiganiro ari ababyeyi bacu cyangwa se bakuru bacu n'abandi hari ikosa bajya bakora ryo gutondera umuntu nimba ari ukumutondera cyangwa se kumubwira ati gusa nko kuguhereza remarque mu rugo umugabo ugomba kumutwara gutyo ugomba kugera gutya mbese ibyo bintu tukajya kubaka ingo dusa nk'aho dufite ni nka hari tukiga muri tronkome aricyo bitaga le produit remarquable iyo waba utazi iyo formule ntabwo ushobora kuba wakora umubare ngo uzawutsinde
So ugasanga rero inshuti nk'uko abivuze cyangwa ababyeyi bagoye cya kintu kimeze nka formule umunsi uzibagirwamo akantu gatoya ibintu byose bizapfa so mu rugo rero si mu rugo habamo amategeko ariko amategeko atanditswe ahubwo amategeko agengwa na rwa rukundo mukundana hagati yanyu mwembi n'icyerekezo mufitanye icyo kintu rero iyo mugifite mwembi ukabakosheje gusembaza ibirora cyane nshobora nko kuguhereza urugero nk'iyo mvuze ati ngiye gupanga wenda ni urugendo rwo kuzana muri Afurika cyangwa se kujya muri Amerika ntabwo bimfata igihe impamvu ni iyi nshobora kwicara hari umuntu twavuganye dufitanye gahunda runaka cyangwa se ngomba gutaha ubukwe bidasaba kugira ngo tujyane twembi nka mwatuzi n'ikindi hari umuntu w'umushuti twiganye iki n'iki afite ubukwe yansiripurenye ndashaka kugenda ahita mbwira ati none ku kazi bimeze gute akazi bimeze gutya na gutya gahunda tukaturayuje ku kanya imyenda akaba arapakinze nkaba nciyeho kubera ko bazi neza yuko ko nabimubwiye kandi nkamufashe uwo mwanya uvamo ndagiye ni uko byantu mbihereje agaciro kandi nazi yuko umuhereza agaciro nimba tudashoboye kujyana ndagenda njyenyine nimba ari ngombwa ko tugenda twembi turagenda ariko wowe bitewe n'abana dufite benshi cyane bisaba kugira ngo kujya duhaburya icyarimwe twese nk'uko twaburya icyarimwe tuzangaha bidusaba kugira tubitekerezeho cyane ntabwo byaga bigoye cyane ni direct mwese mukaba mwagiye ahubwo ikindi kintu nshaka kubabazaho ni amahirwe ngize yo kubaganije couple ivuye mu kindi gihugu ivuye muri diaspora itari idatuye hano mu Rwanda ni couple yo hanze itari mu Rwanda tuzi ukuntu abagabo b'abanyarwanda babaho n'abagore bo mu Rwanda babaho iyo mugeze hanze bikomeza muri bwa buzima bw'ino none inaha mugabo ntabwo ari bose barambabarira ariko abenshi niko bameze abenshi niko bameze mbese abafite iyo myumvire yo kuvuga ngo tubuze gufatanya n'umugore wanjye mufashe imirimo yo mu rugo kuko imirimo myinshi tuzi neza ko niko batubwiye sinzi nimba ari ryo tegeko yuko ikorwa n'abagore yo mu rugo ese iyo mugeze hanze biba bimeze bite hari na terime abantu bamwe na bamwe bajya bakoresha ngo abagabo muri diaspora sinzi nimba mu gihe urayizi oya niko mbyumvishije iyo ndibuze kuza kuyibabwira nyo iyo mugeze ubuzima buba bumeze gute mukomeza ubuzima nk'ubwino cyangwa ubuzima burahinduka ku giti cyanjye kuko we yabaye igihe kirekire nagiye musangayo ntabwo nabonye ko afite ya myumvire y'abagabo b'inaha rero wa mugabo ufata responsabilite niba ari uguteka arateka niba ari ukoze ibyombo arabikora nagategereza kuko umudamu ari konsa umwana ngo reka mbireke narangiza kumwosoraza anateke oya yubahirizaga inshingano zose zo mu rugo nk'uko umugore azubahiriza mu rugo yego ntabwo bigoye muyi gushyira icyo cyubahiro niba ari ikibahiro se cyanyu sinzi nge impamvu mvuga ko bitangoye wenda nabwo bakurikirana ikiganiro aho geranye gushaka icyubahiro cyo hanze nashaka icyo mu nzu kubera ko icyo mu nzu nicyo cya mbere burya kirya cyo hanze no ku maskinga impamvu ni iyihe mudamu wanjye turafashanya byose impamvu ni iyihe si umukozi nanjye sindi umukozi kuki numva yuko nagenda nkagereka akaguru ku kandi ubundi ndi kuri chat cyangwa nibere mu gusoma igitabo umwana ari kumwirukaho wenyine ari kujya guteka n'utundi tuntu wenda katuvugiye mudamanyira umunyeshuri nanjye ndi umunyeshuri icyo gihe noneho iyo mbimuteranye byose bimubana byinshi iyo bimubanye byinshi rero igikurikira zo ni igiki ashobora kugira sirimenaje umunaniro ukabije akitura hasi icyo gihe nitura hasi cya gitabo cyangwa ya chat nari ndi gukora leta bimfabusa gusa nyine no nteje ikibazo kiruta icyo nakagombye kuvuga ngo dufatikanye dukemure iki kiri gitoya noneho gituye hasi mbo ashobora kuyagira ikindi kibazo cyo kuvirirana cyangwa se no gutakaza ubwenge icyo gihe nzagira sharje zirenze tujyana kwa muganga yego ari hanze ntabwo biba byo bamure kurwaza umuntu kwa muganga ariko ntibura kuba wajyayo kumureba
akakazi nakoraga cyangwa se za chat narindi gukora cyangwa kiryita narindi gusoma nyuma y'uko nateje cya kibazo cyandi bizahita bibimfabuse sinzongera no kubona akanyogero njye kubirebaho njye kubwanjye niko mbibona so igikurikiraho niki rero nuko njye ibyo byose mbona ko bibaye byiza tukogereza umwana rimwe tugatekera rimwe dushaka kujya kurukira rimwe kicara agafata iyo telefone yiwe nanjye ngafata iyanjye nkaganiza inshuti zanjye nakaganiza inshuti yiwe cyangwa se igitabo cyangwa se nkajya no hanze nkakora ibindi nakora ariko ndi siriko umudamu wanjye nta kimuvunnye nawe ari siriko nta kimvunnye ibyo rero bibasha kutworohereza mu rugo muri uwo buzima tubayemo ku buzima bw'anze buragoye cyane rose ariko cyane cyane ahantu bugore ni hehe usanga twe tumu buzima bugora turashaka guta indangagaciro indangagaciro mvuga n'izihe nizo kuvuga ngo turashaka kwigana style y'abazungu icyo gihe tujye kwigana rero hari byinshi cyane twangiriza twakongera kugaruka no mu muco wacu nawo hari ikintu gisa nkaho kitari cyiza wenda tugenderaho cyo kumva ko ngo umugabo ni umwami ati gute umugabo kuba umwami ni byiza ariko umwami uyoboye neza atari umwami uteza ibibazo aho uri umwami ariko igihe utashe kubita umugore umugore akaba umucakara icyo gihe no kuvuga ngo babana urabatoza yuko nabo ni ibintu bizaba successive so icyo gihe ntabwo mbara ko rero uri umwami kuko umwami mwiza yakagombye gutanga umurongo mwiza icyo kintu rero ababyeyi bacu cyangwa se umuco wa kera bumvaga ko umugabo ari umwami kuko urashira akaguru ku kandi cyangwa nuva guhinga byose byarangiye sige baze bakoze bagire gute kira cyari gihe cya kera ariko igihe turi mu ngo no gufashanya no kuvuga abantu ntibagire ubwoba bwo kuvuga ngo wenda ubundi mbona kundana no mu diaspora wenda ningera bise ntabwo biza nyine kavuga ati hariya ngo barahanze murakora cyane cyangwa bafite ibintu byinshi bati sinzi mbikora ibyo bintu hanyuma ngera no mu rugo nkore niyo mirimo yose njyenyine ntarimo abagenzi bagerayo n'ubundi bakaguma muri ibyo bakakomeza nyine bwabo bwabyo bwabo ntabwo sinzi nimba ari cyo ane yaragiye kongeraho mbere ko ngira ikintu nongeraho kuri icyo kibazo wari ubajije simpamya ko akenshi abagabo bo hanze bafite imyumvire itandukanye n'aho muri afurika kuko ntabwo bayifuza kubona mugenzi we ari kuvunika we yicariye gutya gusa nta kintu ari gukora kuko nagira ikibazo n'ubundi ni wowe uzahangayika uri kumujyana kwa muganga uri kurara udasinziriye ingaruka niho byose bizagendaho abo nzi hafi ya bose bajya bafasha imiryango yabo bose barabafasha yego nuko ntagira umuntu ugira ubwoba yuko ari gukundana n'umudiyasipora aho ngaho aho njye nsa nkaho nashyiraho icyitonderwa abadiyasipora bose siko ari beza kandi siko ari babi usanga cyane cyane reka mbwire bashiki bacu bakunda kubona abadiyasipora ukasanga bamwe bameze amababa mujye mwitonda kimwe na barumuna bacu cyangwa abakuru bacu ndibuka sinzi aho twaza tugana batubwira ko bazi ko diaspora ni abasinzi ni abiyemezi ibintu byinshi cyane ariko siko bimeze ntabwo bose ari kimwe kumwe bavuga ngo umukobwa muwe batugisha bose gusa abadiyasiporo nabo ikintu tugomba kujya wenda tugerageza ni ukwibwira umukobwa ugiye gutera itanga cyangwa ugiye gushaka uwo uri we birambabaza cyane yego hari turakora tukinjiza amafaranga ariko ujya kureba usanga amafaranga twinjije ntadufashe kugira ngo tubeho hariya kimwe nk'uko n'akazi ukora aha ngaha kagufasha kugira ngo ubeho ariko nkakwizeza ibitangaza namara kwizeza ibitangaza ukankunda utankunze uwo ndi we ujye ukurikiye bya bitangaza nakwijeje wamara kugera hariya ubuzima tubayemo ni ubuzima nabwo buba butoroshye cyane ariko nubwo butoroshye ntihagire abacike intege cyangwa bavuge ngo byacitse ntabwo waburara hariya kimwe nk'uko aha ngaha ushobora kuba waburara so icyo gihe rero igikurikiraho ni iki nkange w'umusore cyangwa se nkange w'umukobwa ujeje ibitangaza hari igihe mvana nabwiye bagenzi banjye ati nakize wese
ndagiye mu ndege ntabwo munyira. So urya mukobwa mugenzi wawe rero Rose yakize yagiye yakize yagira ari agasanga bya bitangaza aramwijeje ntabwo ariko bikimeze. Rose ahita ahinduka ugashaka ni Rose nari nzi cyangwa Rose ahita aza afite isura ya kabiri. Ariko icyo gihe urya mukobwa mwiza cyangwa se umugore mwiza ntabwo akifuje gusohora mu rwarangiye, ahubwo akifuje kuvuga ngo mutangire kuri zero mwubake ku bya bindi yagukuruje ukabuje ubishaka ntubibona, ahubwo mufatikanye mubigereho ahubwo. Icyo nicyo kintu usa nk'aho nabwira kuri bashiki banjye baba bari ahangaha mu gihugu cyo mu Rwanda cyangwa hirya no hino muri Afurika baherereye bose bakurikira ikiganiro. Nkongera gusubira kuri barumuna bawe cyangwa bakuru banjye nabo, jya wibwira umuntu uko uri wese, kubera ko yego nshobora kuza nkakubesha. Rose akaza yiruka nk'ameza amababa akansanga muri Amerika akansanga mu Burayi, ariko usi igikurikiraho ni giki Rose, nuko tutashobora no kumarana n'ukwezi, kuko iyo uje ukabura bya bindi uhita usa nk'aho unyereka undi uhabanye n'uwo narinzi. Hahita hazamo leta, iyo hajemo leta hazamo y'amakimbirane. Amakimbirane iyo abaye rero hari uko bimeze, ntabwo bareka ngo mwicane. Barakubwira ati Rose rero nimbona utagikunze Moise nk'uko byari bisanzwe cyangwa atakigukunze, hari ahantu twateganyirije abantu badashaka kugirana ibibazo nk'ibyo ngibyo, ngo ujye kwibera kwawe n'undi yibera ukwiwe. Bikarangira Rose nabeshe mubuze, kandi Rose naramutaye ibintu bitari bikiya cyane kugira ngo umugeze aho ari. Bikarangira Moise umubuze kandi uramutayeho ibintu bitari bikeya kugira ngo abe aho ari. So inama njye natanga cyangwa se uko njye mbyumva ni uko wakagombye kujya wibwira umuntu uwo uri we, ahubwo amara kumubwira uwo uri we bimwe utekereza cyangwa wifuza kugeraho mukafatikanya mukabigeraho. Ni cyo kintu njye numva. Hari inama we wabagira ari ibyinshi yabivuzeho. Iyo nama rwose bashiki bacu n'abasaza bacu mwese mwizere ko mwayiteze amatwi, nta mpamvu yo kumera amababa utaramenya mu by'ukuri ibyo ugiye kwerekezamo. Turimo tugana ku musozi w'ikiganiro, hari utubazo nkatungahe tw'amatsiko ngiye kubabaza, ubundi tujye tugana ku musozi w'ikiganiro. Wamusobanura gute Analyse? Kudefinira umugore wanjye ni inshuti yanjye, simbonamo ko ari umugore wanjye. Ikindi cya kabiri, rimwe na rimwe arajya abonaga habayeho kutumvikana kw'aba umugore n'umugabo, akabona umwana afashe papa aramukubise, simvuze ngo bazabikore, ariko rimwe na rimwe nubwo byaba ari ibintu bigayitse wasanga bifite ukuri, kubera ko umubyeyi ni umuntu ugira agaciro cyangwa se akamaro kanini cyane. No mu mvune, abantu bagira imvune cyane aho barazigira, kuko abagabo twebwe tuvunwa no gushaka minerivari, tuvunwa no gushaka ibiryo, tuvunwa no kwishyura inzu, nyuma y'ibyo ngibyo ntabwo ushobora kongera kutubaza ibindi. Ariko mama w'umwana ashobora no kuvunwa nabyo, akavunwa no kumenya ko yanabiriye, akavunwa no kumenya ko byamuguye neza mu nda, akavunwa no kumenya ko yishimye, ni byinshi cyane. So maze gushaka rero icyo kintu arakibonye cyane, nza gusanga rero hari ibyo sinagize amahirwe kugira ngo mama dukomezanye, ariko mushimira aho ari hose ko igihe Nyagasani yamuntijije ibyo yakoze birahagije. Icyo gihe rero handize tukimara kubana, namubonye simbonamo ko umugore wanjye mubonamo ibyo bintu byose cyane, ku buryo ni inshuti y'akadasohoka kanjye. Niwe wadefinisa gute Moise ku muntu utamuzi cyangwa ku muntu ugiye kumubwira, tuvuge uri kumwe n'abantu nyine bakeneye kumumenya? Moise nanjye cya mbere ni uko ari inshuti yanjye, duhuza muri byinshi, akaba ari n'umugabo wubahiriza inshingano ze zose. Iyo habaye ikibazo arambwira, nagira ikibazo nkamubwira, mbese muri make dushyira hamwe. Ni ko nkwa mudefinize? Nibyo byonyine birahagije.
ikibazo cy'amatsiko mubwirana ndagukunda akangahe ku munsi cyangwa mu cyumweru nijye ushobora no kubera ntabimubwiye cyangwa se n'umwaka ukarangira bishobora kumara n'icyumweru ntari utabimubwiye oya ariko turi ari urwenya nari mufashe inshuro nyinshi cyane hari ibintu tuba turimo dukora hanyuma ngahita mwataka niyo mpamvu ngukunda kandi uzi ubwenge cyane niyo mpamvu ngukunda bitewe n'ikintu wenda aba yakoze uba wibagiye gukora cyangwa akakwibutsa ikintu ugahita umwereka oke ushaka ko nkujyana he cyangwa nguhemba iki icyo gihe cyo gitubwira ati ntacyo nyine urasengera ko mwati ndagukunda ukabara musengere ninde muntu uri fani cyane iyo muri kumwe hagati yacu twembere kanyombya ni wowe ni we cyane kubera ko afite umuhungu ufite karakteri nk'izi niwe ujya utisetsa mu rugo mbabona mu kwisekera gusa we arabintatayininga mu guseka nawe hari igihe ajya asetsa acecetse ikibazo ni uko mara kudusetsa wagaceceka ntumenye ko ari icyabaye agatayika ninde siri romantike cyane siri ninde nitwembe cyakoze niwe abo ntatsindwa hari ikintu ntajya nibagirwa cyane nka aniveriseri yiwe dushobora kutayubahiriza ngo umunsi yabere abe ari cyo gihe tuyikorera ariko tukaba twagenda tukajya kwicara ahantu tukereza kamwe ntatsi n'ubu turi muri aniveriseri tutakomeje ibintu kandi ubuzima bugakomeza impamvu nyereza agaciro ni uko ni itariki nyibutsa yuko nawe ikintu cy'agaciro izo niyo mpamvu nyikunda cyane ariko ntibivuze yuko twahita tuyifata ako kanya bitewe nshobora kuba ntari mu gihugu cyangwa se tutari kumwe akaba n'igihe tuba tunafite erigana siteresi ntitunabyibuke nawe ugasa hari igihe umunsi ufite aniveriseri tugomba kuzakuba mu buryo mugomba ariko ntabwo ni gakeya mbyibagirwa cyangwa ngo byibagirwe tubaze twagiye tw'amatsiko tuba ari twinshi ariko reka ngerageze kuduhina kubera ko tumara cyahari n'ikindi gihe nibaza yuko nshobora kubasaba n'ubundi mukongera mukatwemerera mukaduha ikindi kiganiro karibu cyane uzadusure no mu rugo rwose muri sanga harya ubu no mu rugo hano harahari uzi ko nari n'abagize abashyitsi badafite ahantu hano ntabwo tuba mu hantu uzi ko mbwira n'abagize ko muba muri iki kigo no mu rugo nzabasura ni karibu ikibazo cya nyuma buri wese ukaba uribuze kuza kugisubiza mubona ari irihe banga ryo kugira urugo rwiza urugo rw'umunezero buri wese ku ruhande rwe tumusoze ibanga mbona ryo kugira urugo rwiza icya mbere ni ubwumvikane mu rugo wumvikana n'uwo mwashakanye mugashyira inshingano zose hamwe ibintu byose bigenda neza gusenga tutitaye ngo uyu munsi umuntu ko nababaye cyane sindi gusenga imana yanditse oya buri munsi ukiragiza imana ikagufasha mu rugendo rwa buri munsi aya nkeka ko ari byo by'ibanze nanjye ikintu navuga gisa nk'aho gitera umunezero mu rugo cyangwa se ibanga ntarindi icya mbere gukunda burya biva mu mutwe ni ikintu utekereza kandi biriya nawe bivuga neza ngo umutungo n'ibindi byose ubiragwa n'ababyeyi ngo ariko umugore mwiza cyangwa se umugabo mwiza ukamaragwa n'uwiteka igihe cyose utagende kuri la parance abafaransa nabo bati ngo la parance trompe igihe cyose wowe n'umuntu mugahuza mukaba batumaye umugore n'umugabo ujye uhita navuga ati ujye uhita uba impumyi uhumire aho ngaho ubwo niho uwiteka yaguhaye so
icyo kintu rero kigutera umunezero muri wowe ukamubona mu gaciro igihe cyose ukamwubaha nakakubaha ikindi mukanyurwa ibyo bintu rero bitera umunezero ariko igihe mutanyuze ubarumva yuko umugabo cyangwa umugore agomba kujya gushaka ibya mirenge muramuhangayitse kandi ibintu cyangwa guhora ushakisha wahangayitse ntabwo bizana umunezero umunezero navuga mu rugo ni ukunyurwa no kubahana nibyo ngibyo navuga aho nanjye rwose ndafashijwe reka mubaza kandi kubaza kamwe wonyine kamatsiko mu bintu biri fiziki ni iki kintu wakundiye cyane Annelise bigaragara nkimubona ubwa mbere tujye tuvugisha ukuri natanya mugati ngo la parence trompe nanjye ishobora kuba yarambeshe ariko nyuma naje gusanga ko itambeshe namubonye ubwiza mbona ndavuga ati nkuko byagenda kose karakara ngomba kugaca impumuro nzayumva ariko ngufite mu ntoki ubuhe mu maso mbo ubwiza bwo ukimubona gutyo ukwazi nkimubona ubwa mbere wenda amaze kuba big mama yewe big mama so yari umwana mwiza cyane bijyanye ubwiza bwiwe bwuhangira umuco yararezwe pe bongeye ukambwira ati si wowe uherezo amahirwe ya kabiri wahitamo nde nakongera nkamuhitamo ntabwo nzasubira ku isoko ni ikihe gice gikomeye cyane mu byakurashe igice gikomeye cyane mu byandashe bitari umutima bitari n'imico ubundi afite amatoroshi tukuna bambaye kamera afite kamera nibyo nashakaga kumva so jisita manyine dore ubwa mbere arandebye ijisho ndebye na n'ubu aho ryagumye na n'ubu ntiwari yakura okay, icyo ngicyo rwose twese twahita tukemeza. Ano we n'icyo cyakuraje. Mujye ari byinshi ra. Ni byinshi. Ariko mvuze se nawe uko areba ko byankuruye. Ntago naba mbeshye. Eh, nkunda kumuserereza, nkunda ukuntu ureba akambwira agenda. Ariko, yeah. Ubwo naraga nsaba Imana narashaka nifuzaga umugabo uzaba ufite karakteri nk'izo numvaga zizanezeza nasanze rero zujuje umva murakoze reka ndeshye ibibazo byanjye ntabwo bishira ukajya kumva kuma ngo ngo nibutse n'akandi murakoze cyane kuduha umwanya mwakoze kutwemerera kutuganiriza ndibaza yuko ya hari couple hari abakuru hari abamaze imyaka myinshi mu rugo hari abarimo maze igihe gitoya hari abarimo kubitegura uko byagenda kose iyo natumiye couple mba nzi neza yuko buri muntu wese aribuze kuza kwisangamo hari ikintu gishyashya yongera kongera kwibuka akongera kwiga kongera kwibuka ni niyo mpamvu itwo tubazo nyine tw'amatsiko buri muntu wese kongera kwibuka harya mugenzi wanjye namukundiye iki kandi byakagombye guhora bituzamo kugira ngo urukundo ruhore ari rwiza mwakoze cyane no kuduha uyu mwanya no kwemera kutuganiriza Imana ibahe umugisha kandi abantu mudukurikiye mwibuke nyamuneka ubuzima bwacu burahenze kurusha ikindi kintu icyo ari cyo cyose mugane bano bantu mugane kino kigo cyitwa Trust Counseling Center ni kiherereye hano mu mujyi ni muri Mike muri Froya kane umuryango wa kane turi buze kuza gushyiraho na nimero zanyu ku buryo wabakenera yabasha kubabona mu buryo bworoshye urakoze cyane mwakoze cyane rero Imana ihumugisha yego twese hamwe kandi mwakoze namwe kudusura bye